hari ingero zigaragazwa na bamwe mu baturage bavuga ko batishoboye ndetse ko bari mu bafashwaga ariko bakaza gukurwamo nta kirahinduka ku mibereho yabo. Uyu muturage wo mu karere ka Gatsibo avuga ko atareba ageze mu zabukuru kandi afite ukuguru kumwe, nyamara ngo yaturanyijwe n'abaturage mu bazahabwa amafaranga y'ubufasha ayahabwa inshuro ebyiri gusa, ngo yabwiwe ko ari abayobozi bo hejuru bamukuye ku rutonde. Abihuriraho na mugenzi we nawe ugeze mu zabukuru mu karere ka Gasabo, nawe ngo washyizwe mu cyiciro gituma adafashwa kandi mbere yarafashwaga. Ntibitandukanye n'ibyo mu karere ka Huye, nawe ngo byagendekeye uko. Twahawe amafaranga ya VIP dufashe nka kabiri, hanyuma abayobozi bahita baduhuruturaho dusubiyeyo ngo urwego rwo hejuru rwatuvanyeho badusimbuza abandi. Ubu ndaho ngaho nyo gusa mfashwa n'umuturage ubonetse wese akaba ariwe wampa icyo nkabana bakararira bahagatabo barareba ngo ngaho jya kure kumureye ku karere. Ndagenda ngezeyo akagatabo arakakira ngo ibi ntabwo nabimenya uwo mukobwa wari uhari. Icyo numva kuba nakorerwa bampa udufaranga twanjye nkajya nkagura nk'agasukari ari farije ari yupe ntayo mukambariza icyo gihe bampora kandi baha abandi. Ibyo aba baturage bavuga bibaye ari ukuri ko bakuwe mu bafashwaga kandi ntaho barigeza na hato, byaba bihabanye n'ihame ry'ubu bufasha kuko ikigoroda gishinzwe izi gahunda zo kuzamura abaturage kivuga ko umuturage afashwa kwiteza imbere ariko iyi imbaraga ze zigumye kuba nke nk'abageze mu zabukuru ngo akomeza gusindagizwa. Gatsinzi Justin ashinzwe gahunda zigamije guteza imbere abaturage muri iki kigo. Umuntu ukuze wagaragaweho ko akwiye gufashwa akinjira muri gahunda agafashwa arafashwa nawe akagerwa nk'abandi bagenerwa bikorwa abandi adahejwe akagishwa uko yakoresha ayo mafaranga neza kugira ngo amugirire akamaro. Ariko noneho ubu bigaragaye ko adashobora kwirwanaho mu buzima bwe uko agenda kuri ariko intege nke zigabanuka ariko n'ubushobozi bwe bugabanuka bwo kuba yagira icyo akora, uwo muntu arakomeza agafashwa. Gusa ariko uko biri kose amakosa yagiye agaragara mu gutoranya abagenerwa bikorwa muri ibi bikorwa bigamije kubazamura ngo agomba kuvaho. Mu gusoza inama y'iminsi ibiri n'abafatanyabikorwa batandukanye harimo na societe civile, hafashwe ingamba z'uko abo bagiye gufasha bigaragara mu gutoranya abakwiriye gufashwa dore ko ngo binagora. Bijya bishoboka yuko hariho rwose n'utava mu nzu utamenye igihe byakorewe akaba yasigara inyuma ntiyibukwe. Nanone biriya bibaranga mu gihugu kirimo abantu bakiri mu bukene bukabije usanga kubatandukanya bigora, ugasanga hatana akajyamo umuntu wenda utabikwiye. Icyo ni ikintu kibaho ku isi hose. Rero ngira ngo mu ngamba twabifatiye ni ukubihagurukira hagati yacu n'inzego z'ibanze, ni ugukora ubukangurambaga ku baturage, ariko noneho by'umwihariko ngira ngo biri no mu nshingano twibanzeho muri aya mahugurwa tuzafatanya na societe civile ko turushaho kuba benshi, ko turushaho kwaguka, bwa bukangurambaga na rya genzura na rya suzuma bizakorwa mu buryo bwimbitse. Ndumva ariyo ngamba yafashwe. Amafaranga leta ishyira muri izi gahunda zo kuvana abaturage mu bukene ngo agenda yiyongera buri mwaka. Hagendewe ku ngero z'uko ubukene bugenda bugabanyuka, ntihagakwiriye kuba hari abataka ubufasha kandi barafashwaga na mbere mu gihe ayo mafaranga leta itayagabanyije. Ariko bimwe mu bisubizo bikunda gutangwa na bamwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze kuri ibi bibazo ngo nuko habayeho kwibeshya ndetse ngo bikaba biri gukosorwa. Nyamara benshi mu bafashwaga bavuga ko bategereje amaso akaba yaraheze mu kirere. Fulgence Kizuera, Royal TV.